byinshi hari byigenze byo byarawuranze koreje Maranatha ni ikigo kireberwa na kaminuza ya Nirake iki kigo kikaba giherereye n'ubundi Nyanza umurenge wa Busasamana ni byinshi byakiranze mu mwaka w'amashuri w'ibihumbi 2019 bimwe muri byo ni byinshi bibereye amaso ko wabireba nko kugiye kukurikira ino video ya byinshi bigiye bitandukanye uyu mwaka waranzwe n'uduce twinshi ibikorwa bitandukanye muri koreje Maranatha muri make byari ibintu byiza cyane kuko buryo mwaka nta gikogeza ucikamo ndetse abari bahari bishimira kuba habaye kuhagaruka nta kabuzo gifite amahirwe bazahagaruka n'abagiye kandi bagiye neza ubuzima bw'ishuri uri umubyeyi wabukumbura uri umwana wakwifuza kubuzamo ariko icy'ingenzi ni ukumenya wowe uhari cyangwa se ufite uwo uhari abaye hate amatsiko aba ari menshi kumva ubuzima nyine bw'umuri interina umwana we yaraciyemo ariko nta kabuza muri koreje Maranatha umwana kubikwibwira yabikubwira ndetse n'umubyeyi uharerera nawe hari uko ahabona ariko by'umwihariko aba hariwo wahabona bate uyu mwaka wagenze ute byanga byakunda kubaharereye n'abaharirwe umwaka w'ibihumbi 2019 ushobora kuba utazava mu mutwe kuko bidasubirwaho koreje Maranatha yaserutse igitore nk'uko muri bwaze kugenda mu byibonera mu mashusho agiye gukurikiraho habisurwa aho abanyeshuri batembereye ndetse n'abanyeshuri batembereye andi agiye atandukanye kwitwara neza aribyo byari intego koreje Maranatha ikomeje gutitiza abakeba itanga umusanzu mu kubaka u Rwanda gahunda yaba Nirake ndetse na koreje Maranatha gahunda ari ugutanga uburezi bufite ireme ariko by'umwihariko ushingiye ku ndagaciro za gikristo muri koreje Maranatha rero naho niko byagenze umuco nyarwanda imyidagaduro muri rusange yewe abakomeye mu minsi izaza bashobora kuba baravuye mu bazava muri iki kigo ubwo rero nawe utarahagera nakubwira ngo tere intambwe uganeyo ibyiza bigutegereje ni byinshi 2019 ibyahuranze ni ibihe ibisanzwe mu kigo cy'amashuri umuntu abonera byinshi byatuma aba wa wundi azaba mu buzima bwe bwa buri munsi rero iwacu muri koreje Maranatha umuco twahaye agaciro cyane umuganda watubiza nk'abandi banyarwanda bose by'umwihariko muri koreje Maranatha biba ari ibiro n'umunsi udasubirwaho aho abanyeshuri n'abayobozi ndetse n'abatumirwa inshuti z'ikigo ziterana zikaganira ibyo zagezeho haba ku musaruro bigaragara ndetse n'ibitekerezo bifuza gusangira kugira ngo bazamurane muri buri kimwe by'umwe ku banyeshuri ndetse n'abakozi bakoreje Maranatha uyu munsi rero muri koreje Maranatha urizihizwa cyane ntabwo ari umuco wa kera cyane kuko n'ubu ngubu urakizihizwa kandi ibindi barawukunze by'umwe ku muri koreje Maranatha uracyakomeho cyane mu kinyejana cya cyenda kugeza ubu ngubu koreje Maranatha yahaye agaciro cyane umuganura imbyino zitandukanye zagaragayemo ndetse no kuganira ibyagezweho kuganira kw'abasaza byose ni wa muco koreje Maranatha gikomeje guhesha abanyarwanda by'umwihariko abahiga kugira ngo babe ingenzi mu bihe bizaza ndetse bakunze igihugu cyabo biteye ku mateka yakiranze ibyo rero byaranze uyu mwaka w'ibihumbi 2019 mu masomo n'uyu muco w'umuganura ndetse n'uw'ibirori byarahagaragaye kuva ku uyu mwaka usize kimwe n'abandi banyarwanda koreje Maranatha yizihije umuganura ku rwego rwifuzwa n'igihugu by'umwihariko nk'ikirori cyabaye ndashyikirwa mu karere ka Nyanza koreje Maranatha yabonera gushimira abateye cyangwa se abitabiriye uwo muhango bose kuko bahagaragaye ndetse n'ababyitwayemo neza kuko wari umunsi udasanzwe mu mateka yaranze umwaka w'ibihumbi 2019 tariki ntabwo yava mu mutwe uwari uhari wese bisobanuye yuko rero umuco muri koreje Maranatha uhawe agaciro kimwe n'ibindi byose biharangwa ni ukuvuga ngo ubikunze ubishoboye wazifatanya n'uyu muhango w'umwaka utaha kuko nawe nizeye kuzagenda neza gusumba uyu nguyu uko wari umeze umuco muri koreje Maranatha witaweho
bijyanye n'iyobokamana koreje Maranatha yakomeje gukora inshingano ze nk'uko yaziyemeje nk'uko nababwiye hambere koreje Maranatha ifite ishyiroga ivuga ngo ni ugutanga uburere ariko bushingiye ku ndangagaciro za Gikristo ahangaha rero uretse gutoza abana gusenga hafi ya buri munsi kubahuza n'Imana bakamenya kuyikunda ndetse no kuyikorera koreje Maranatha korali zayo zitabiriye amashanwa agiye atandukanye nk'aho twavuga irushanwa ritegurwa na Pafaderi irushanwa rero rikaba ryarabashije kuba risiga koreje Maranatha ku mwanya mwiza aho koreje Maranatha ryaje kwegukana umwanya wa mbere Pafaderi ni ihuriro ry'ibigo by'amashuri yisumbuye by'ababyeyi b'Adivantisite w'umunsi wa karindwi rikaba rirategurwa irushanwa riza kwegukanwa n'abahungu ndetse n'abakobwa baturutse mu kigo cya koreje Maranatha irushanwa mbibutse yuko riba ryitabiriwe n'abantu b'ingeri zose ababyeyi ndetse n'abayobozi b'ibigo bigiye bitandukanye ahangaha rero koreje Maranatha nta kabuza yaserutse neza kuko umwanya wa mbere wari uwayo mpamya n'uko ari wa kabiri ntawe bari kurwana bari kubahereza ariko nyine wa mbere wari uwabo kuba wukoreye neza kurusha undi koreje Maranatha rero niyobokamana yari ihagaze neza mu mwaka w'ibihumbi ry'igihugu ahanga hari kandi ryahashinze imizi ku buryo bufatika abarezi bose muri rusange bafatanyije hamwe batoza abanyeshuri muri koreje Maranatha ndetse ubu ngubu itorero rya koreje Maranatha rikaba riri mu matorero rwose agazi neza n'undi uwo ari we wese w'imbakazi indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda aho I'm going to go to the house. Haba igikorwa cy'umubatizo aho abasaga 50 babatijwe ndetse bemera yuko bagiye kuzajya bumvira iyo mana batojwe gukunda muri koreje Maranatha bikaba igihango kiranga ubuzima bwabo bwa buri munsi iyo mibare rero bikaba biteganya gushobora kwiyongera kuko hari undi mubatizo uzagaragara mu mpera z'uyu mwaka neza ubwo rero namwe muriyumvira yuko ibyigishijwe muri koreje Maranatha bigenda bitanga umusaruro kuri bene byo kubagenerwa bikorwa muri uyu mwaka kandi byinshi bitandukanye byakomeje kugenda biranga imisengere ndetse no gukundishwa Imana byagiye bihabwa agaciro cyane rwose ubu abanyeshuri bagaragaza yuko ubuzima wiboye n'uwiteka ari bwo buzima bari bakeneye kugira ngo babe bifuza kubamo muri uyu mwaka w'amashuri 2019 koreje Maranatha kimwe n'ibindi bigo bibarizwa mu gihugu cy'u Rwanda byitabiriye ibizamini byateguwe ku rwego rw'igihugu ibizamini bikaba byaratangiye kandi bikaba bikorwa neza mu kigo cya koreje Maranatha nitwa Nyonsenga Fideli ndi umunyeshuri muri koreje Maranatha tukaba turi mu bizami byateguwe ku rwego rw'igihugu mu gihe bisoza umwaka w'2019 ibyo bizami bidufasha kugira ngo turebe uko ahandi ibindi bizami biba bimeze bikanadutinyura kuzima twiteguye neza uko tuzakora ikizami cyateguwe na leta mwaje gusanga turi kuri egizami
Ibisanzwe buri mwaka ibizamini bisoza amashuri yisumbuye bigakorwa ibya pratike b'ikigo cya kwishimira ati byarangiye kandi babikoze bagaragaza ko byagenze neza aho umwaganira wese akubwira ko byabashije kuba bigerwaho bagaruka ku bafite abarimu beza babigisha pratike nta kabuza kuyitsinda byari ukujyayo bagakora umuhango basanzwe bamenyereye wo gukora imyitozo turizeye ku ijana tuzabikora kuko twavuyeyo badushima batubwira ko twabikoze neza nta n'umwe wigeze avayo banenga ko yakoze nabi navuga pratike yagenze neza cyane kuko tukigerayo barabanje baratwakira ahanini twasanze ibyo batubashije ari barabyize hano cyane cyane nkanashimira n'abarimu baradufashije cyane kuko ibyo twagiye twasanze natandukanye harimo ibyo twagiraga kijyanye na teori cyo nk'ibisanzwe twavuye muri pratike ariko ntabwo twese twicara kuko ikizamini cya pratike ntabwo aricyo cyaguhesha amanota ya mbere ubu ngubu twavuye muri pratike tujya dutangira teori ubu teori turimo turiga abarimu bacu b'umwana bamwe baraje bari bagiye gukoresha ibindi bigo baraje ubu turimo turakora cyane kugira ngo na teori tuzabashe gutambukana umucyo tuzabashe gutsinda bashyira ubwa muri pratike kuko twasanze ntabyo babaza tutahuye na teori turayiteguye cyane tuzaba tuzayitsinda nayo nk'uko pratike tuzaba twayitsinze izina yanjye bayita Gikundiro Fidela niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye muri koleji Maranatha twe nk'abanyeshuri bo mu wa gatatu twiteguye neza ikizamini cya leta twifashijwemo n'abarimu dusubiramo ibizamini by'imyaka yashize tunakosora ibizamini tukaba twasubiyemo by'imyaka yashize tukaba twiteguye neza gusubiza ikizamini cya leta igisigaye no gukora ikizamini cya leta kandi tukigira icyizere ko tuzatsinda tukagira abanyeshuri bagenzi banjye kugira ubushake bakirinda kurangara kandi bakitwara neza ku buryo kigera
uzabikora neza kandi bakwiye kujya ku nzozi zabo ikizamini cya leta turateganya ko tuba ku itariki 12 z'ukwa 12/11/2019 tukazagisoza ku itariki 19 z'ukwa 12/11/2019 ikigo cya kurezi mu rwanda cyadufashije mu bintu byinshi cyane adufashije mu gushakira ibitabo byo gusubiramo no gusubiramo mu masomo yacu badushakira abarimu badufasha kugira ngo dutsinde kandi badukorera ibishoboka byose kugira ngo twizere ko bizazana intsinzi tugerageje ishema ikigo cyacu ubutumwa naba hano gukora cyane kuko ntabwo twakwirara ngo ni ibyo dusanzwe tubona mu gukora cyane kugira ngo tuzabashe gutsinda nk'uko twizera ko twatsinze pratike n'icya teori tuzagitsinde icyo tuzahesha ikigo cyacu amanota meza natwe ubwacu bitugirire mu mumaro mu buzima bwo hanze tuzaba tugiyemo muri koleji Maranatha batwigishije ibintu byinshi cyane harimo indangagaciro za gikristo kandi muri koleji Maranatha abantu b'ubuyobozi burambye kandi batwigisha kubaha imana no kugira ikinyabupfura batwigisha no gukunda igihugu no gukunda gusenga no gukunda kwiga ibikoresho bya byose murakoze kuko nabonye kino kigo cya Maranatha ni kimwe mu bigo byiza umunyezanga n'umuntu ntazapfa kumenya ariko naramenye kuko Maranatha itugorora neza itwitaho icyo dushaka cyose turakibona icyo nashishikariza ahubwo n'abandi bana baza muri Maranatha bakamenya ibyiza bya Maranatha kuko ni kimwe mu bigo byiza mu gihugu Maranatha ya mbere nziza muri uyu mwaka waranshimishije kuko waranshimishije imyaka ishimishije kuko ni ubwa mbere nari nje muri interineti umuyobozi wungirije ushinzwe imyitwarire mu kigo cya koleji Maranatha arerekana ko disipline yagenze ku ruhande rwabo ndetse anasobanura n'intumbi bafite umwaka utaha ibyo bateganyiriza abazabagana ndetse nabo bazagumana ishuri rya koleji Maranatha ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri murakoze kuduha n'umwanya wo kugira ngo tuganirize ababyeyi muri rusange umwaka w'amashuri utubere mwiza kijyanye n'imyitwarire y'abanyeshuri kuko mu karere ka Nyanza icyo kigo cyaje ku mwanya w'imbere nk'uko byatangajwe n'umuyobozi w'akarere twaje ku mwanya wa mbere aho ari twe twagaragaye mu bintu byinshi bitewe n'imyitwarire yarangaga abanyeshuri mu bikorwa byagiye biba yaba ari sport de mons yaba ari inama zahuzaga ubuyobozi bw'akarere n'ibindi bigo bashimaga koleji Maranatha bitewe n'imyitwarire iri kuranga abanyeshuri si ibyo gusa twarakomeje ndetse no mu by'umwuka tubasha kwegukana igikombe ku rwego rw'igihugu aho twabashije kwegukana umwanya wa mbere mu marushanwa yari yahuje ibigo by'abadivantise ku rwego rw'igihugu yabereye muri Nirake uyu mwaka tuzana umwanya wa mbere umwaka utaha dufite byinshi tuzageraho tuzashyiramo imbaraga aho ubona twamaze gutoza abanyeshuri yuko umwaka utaha bya bintu biranga ibindi bigo aho usanga abanyeshuri bambara amacupa amamini ntabwo bizongera kurangwa hano muri koleji Maranatha ndetse n'abashyashya bazaba babivanye ku bindi bigo tuzabagaruza neza tubatoze umuco nk'uko twayitoje abandi ndetse tuzashyira imbaraga cyane cyane mu bijyanye no gufasha abanyeshuri kuzamura impano zabo zitandukanye yaba ari iz'imikino yaba ari kuririmba ndetse n'abandi tugashaka kubatoza mu buryo busanzwe hari kongera ngo urabona yuko dufite ibibuga bitandukanye hari cya volleyball hari cya basketball ndetse hari n'icya football ibyo byose rero nabyo ni imikino burya ni ikintu gituma abana bishima ndetse bakabasha kwidagadura nabyo tuzabishyiramo imbaraga si ibyo gusa tuzaguma aho ngaho gusa ndetse n'ababyeyi bazagenda batugaragariza yuko abana babo bakeneye ubujyanama bwihariye nabo tuzabafasha kandi icyo nasaba ababyeyi ni uko bajya bagerageza bakatubwiza ukuri imyitwarire yihariye ibiranga abana kuko biradufasha kubakurikirana ubuzima bwabo bwa buri munsi murakoze indi ntambwe twabashije kugeza ni ukuvuga ngo ni ukugenda twiga kandi dushyiramo imbaraga naho ubu ngubu umunyeshuri ndetse n'umwaka utaha tuzabikomeza twatangije gahunda y'uko umunyeshuri winjiye muri koleji Maranatha wese abikirwa igikoresho cyose mu rwego rwo kwirinda ubujura
ibyo twarabikoze muri kino gihe cya gatatu aho usanga yaba ari amasabune yaba ari amakaramu yaba ari papier hygiénique yaba ari amakayi ndetse yaba ari n'inkweto umwana ashobora kuba afite imiguru ine agashaka kubitsa ibyo byose turabibabikira mu rwego rwo kwirinda ubujura kandi binadufasha ko buri mwana wese winjiye muri college Maranatha tubasha kumenya yuko ibyo bikoresho abifite koko ibyo rero byateye n'intambwe n'akazi kinyongera kiyongera kuko dusanganywe ka buri munsi ariko ni kamwe nabyita ngo ni intambwe ikomeye twabashe kwesa kugira ngo tubashe kurandura ubujura bigenda birangwa mu bigo by'amashuri hirya no hino nk'inyinshi hari ibintu byinshi by'agaciro ahangaha Department ya Discipline tugiramo uruhare bitabarizwa ku bindi bigo urugero twebwe mu rwego rwo gutegera abanyeshuri bari gutaha tubasha kuba niba ari mu cyerekezo bagiyemo Nyabugogo haba hari umwarimu ihuye hari umwarimu Muhanga hari umwarimu Ruhango hari umwarimu ahantu hose imodoka ihagarara muri gare haba hari umwarimu uri kwakira abanyeshuri tubohereje ni ukuvuga ngo imodoka ihagurutse hano muri College Maranatha icyuye abanyeshuri turamuhamagara tukamubwira ngo twohereje imodoka irimo abantu abana irahagera ahangatwa bitewe n'igihe hashira amasaha abiri niba ari nk'i Kigali tukatangira tukamuhamagara se ba bana bahageze neza akamaro rero bimara iyo bageze muri Nyabugogo uwo mwarimu buhari tuba turi gukorana na Department of Discipline ahita dufasha akabategera imodoka bakahita batahi wabo kugira ngo bagere Nyabugogo batangire bazenguruka cyangwa babe bajya mu zindi ngeso mbi cyangwa se n'abandi babashora mu zindi ngeso mbi icyo ni intambwe ikomeye bisaba ubwitange kandi tuzakomeza kubikora turashaka ndetse yuko umwaka utaha mu gufungura nabyo tuzabikora umwaka utaha tuzafungura Nyabugogo hazaba hari umuntu wacu Muhanga hari umuntu umwarimu wacu Ruhango Huye aho niho centre dukoreramo ndetse na hano abanyeshuri bashyashya bazatugana n'ababyeyi hano muri gare Nyanza haba hari abantu bambaye amajire yanditseho College Maranatha ameze gutya nk'iyi nambaye uburyo babasha kuyobora ugana wese ishuri rya College Maranatha sinasoza kandi nshimira INILAC ndetse n'ubuyobozi bwawo uburyo batuba hafi ndetse n'ubujyanama bakomeza kutugira n'umurongo mwiza bamaze kugezaho College Maranatha murakoze icyo nasaba ababyeyi barira mu bindi bigo ni ibanga dufite College Maranatha ni ishuri ryigisha ubumenyi bisanzwe harimo tronco cyangwa icyiciro rusange hakaza n'imyuga TVT ariko ibanga rirenza kwigisha ni uko abana bacu batoza kubaha Imana umwuga cyangwa se umurimo wo kuririmbira Imana ni ikintu abana bakunda usanga abana bacu bose bimbuye mu makorali babijyamo ku bushake kugiretse rero kwigisha abana bakagira umwanya wo kuririmba ni ukuruhuka ni uguhimbaza Imana ni ugutangira kwitoza kubaha Imana kuko umwana umusore mwiza wagiye muri gahunda yo kuririmba acika ingeso mbi zose zugarije urubyiruko muri iki gihe rero umubyeyi yifuza ko yatugana tukamufasha kurera abana turera abana neza abana bacu baratsinda kandi ikijyanye no kubaha Imana nicyo dushyira imbere nk'uko mwabibonye koze cyane ati abana baratsinda turagira ngo muturarikire neza cyangwa muturangire neza ese ishuri riherereye hese abashaka kuzana abana babikura mu buhe buryo kugira ngo nabadukurikiranye bifuze kuvuga ati ikigo cyabashije kuba icyambere mu bigo bigera mu 9 byose byari bitabiri gahunda bifuze yuko nanjye umwaka utaha umwana wanjye yazajya muri iki kigo muturangire se giherereye he ikindi cyakabiri kandi se hasabwa iki kugira ngo umwana abashe kwitwa yuko ari umwana ubarizwa mu iryo shuri icyo nabwira ababyeyi nuko ishuri nubwo ari ishuri ry'abadivantiste ntabwo duheza amadini yose aremerewe kuzana abana ababyeyi mwese ntimuvuge impungenge ngo se ntibazabagira abadivantiste ahubwo ni ishuri ryakira amadini yose aho duherereye rero ni mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo ni mu mujyi neza ubugeze abantu bita kubigega umuntu ugiye Nyanza akamanuka ajya mu mujyi n'ikiri ku ruhande rw'ibumoso uri kujya mu mujyi wa Nyanza ni ishuri rifite amashami ya tekinika abana bakunda cyane ya mwayibonye hari abana bahoze bafotora haba kamera bangaba bafite uburambe muri ibi bintu bakora hari ayandi ma section menshi dufite iby'amashanyarazi iby'ikoranabuhanga dufite ibintu byinshi ndetse n'abana bafite n'ababyeyi bafite abana mu cyiciro rusange nabo turabakira nka pipiniyeri cyangwa se abazazamura abandi akaza bakunda umwuga kuko muri iki gihe gahunda ya leta ni uko abana bose benshi bitabira imyuga kandi umwuga umwana bavuga ngo umwuga ukiza nyirawo rero uburyo bwo kugira ngo bamenye amakuru y'ishuri nanjye ubwanjye barampamagara sinzi niba nababwira nimero ya telefone ababyeyi bifuza kuko ubu twatangiye no kwandika bazatangira umwaka utaha bahamagara kuri nimero y'umuyobozi w'ikigo kuri nimero 0788 6683
iyo nimero y'umuhamagaye rwose umuyobozi w'ikigo ni jyewe ndamwitaba kandi mbaha amakuru yose ku manya afite ariko bashobora no kujya kuri website y'ishuri ishuri ryacu rifite website www.maranata.ac.rwa rwose umuntu ushivuza kugera kugira amakuru yose y'iri shuri ryakoreje Maranata natugane kandi tuzamwakira tuzamwakira neza tuzabaha abana uburere kandi tubatoza indangagaciro za Gikristo umuyobozi wakoreje Maranata arakoze aho yari kutubwira ibyishimo bibari ku mutima aho kwegukana intsinzi muri iyi competition ya Fapader season ya 2019 koreje Maranata ikwende gushimira ababyeyi bose abanyeshuri abayifashije mu rugendo rw'uyu mwaka wose kugira ngo bigende neza bahaye ibyubahiro mukwiriye kandi mwagutaha kigiye ko muzakorana ku buryo bukwiye mwagize neza kuhaba.